isimbi ni sabe gusa kwa yago ni yago gusa twebwe rero imikorere yacu iratandukanye nkuko rega nkuko fata ku mavuta ari we musesengo z'umwe rukumbu kunzwe kandi ugezweho ego ego umuntu mushaka gukorana ubikarangira ibyo mukorana ariko ubushuti bukagumaho ndifuza ko ni 10 to 10 TV RNB ndetse jaja uyu munsi nako hari yagize ikibazo cy'uburwayi turizera ko ahwari ameze neza tumuragije imana mumenyereye ko abari ngiyewe na jaja ari ku uyu munsi nako yabonetse duhaye ikaze fata ku mavuta the CEO boss Kizo umuririmbyi umusesenguzi entrepreneur ndetse n'umupapa n'umubaruramari muri rusange fata yes. Tukwakiranye n'abapampi bawe cyangwa n'abana bawe cyangwa n'abakozi bawe tubyite gukye ubite inshuti zanjye ko ubushuti buruta byose yego umuntu mushaka gukorana ubikarangira ibyo mukorana ariko ubushuti bukagumaho ndifuza ko bano bantu tuzaba inshuti kurusha uko twaba ibindi bintu yego uyu munsi nibwo fata ku mavuta yatweretse team shyashya bajya gukorana kuri 3D TV abereye CEO reka duhere ibumoso bwa fata ku mavuta umukobwa mwiza uyu mwana yavuye hera sanzwe ba mu Rwanda vuye ku mupapa ngiye ku mukobwa in that order urumva numwe muri benshi kandi nubundi mwamuruse ka rero tumaka kanya gatoya watangira wibwira abakurikiye 10 to 10 TV murakoze amazina yange ni mahombe ya abatanye kukwita umukobwa wafata ku mavuta Niko abatanye kwita umukobwa afata ku mavuta nabyo yabyemera yego iruhande rwawe hari Emmy we turamuzi cyangwa mwese muramuzi Emmy nyawe muhungu biracamo Niko eh ariko Baye mi baye ngo hari emi ikinege. Reka dusuze baye. Baye mi bafeke. Emi nyawe. Yego. Emi tuguhaye ikaze. Reka wenda mere kuri wowe ndetse na CEO muri rusange. Ndahera kuri wowe. Kuki Emi uyu munsi ari kuri 3D TV mu gihe twari tumenyeye kuri Big Town TV. Twari duhereye kuri Emi nyawe. Kuki uyu munsi kuri 3D TV mu gihe abantu bari bakoze kuri Big Town ndetse banamaze gukunda dio yawe na Bakti ariko mfite dio yanjye yindi na mushiki wanjye naho duhereye nyine imvo n'imvano ya mushiki utaza kwigeraho duhera kuko hano hanze ku mihanda atanye kuvuga ibintu byinshi bitandukanye ngo fata asenye Big Town TV gahavanye umukozi w'umuhanga wakoraga witangaga ajya ngo duheraho ngaho kuki Emmy uyu munsi kuri 3D TV mugiye twa tumaze kumenya kuri Big Town TV mane bibintu nabishubije kuva na kare yego nyine nuwo mwanya nyine bo numvaga nagombaga kuba ndimo cyangwa nuwo mwanya nicyo gihe cyagenwe kugira ngo mbe ndi hano kandi kindi ntaga ari nibintu bya danje ngisi kubombarana cyangwa ibintu bigire iyo uri ahantu yego ntago uri supaguru cyangwa uburinzu inzu ni itimuka yego amazi aratemba akava mu Rwanda akagera iyo epfo yego so rero ubu uyu munsi nanjye nyine ndi hano kuko uyu munsi nyine nagombaga kuhaba ntago banyibye nizanye yego ntawanzanye icyanzanye nawe uracyumva yego amafaranga yego ndetse n'akazi ubwo muri rusange na amafaranga nakazi neza amafaranga yaza ntakoze so ngomba gukora yego na nabisobanuye ntagari ngomba kuvuga ibintu byinshi nje gukora kuri 3D sinje gukora nje gutura kuri 3D yego abajya bavuga ko muri game habamo ibintu by'amashyari ijinyoye niki niki bumve ko Emmy nyawe gushifting ava kuri Big Town aza kuri 3D TV ni uburenganzira bwanjye cyo ni kimwe abafite ijinyori no umunyamakuru nyine
w'umuhanga. Yego. So niba rero ari umunyamakuru w'umuhanga akora inkuru nziza mukunda, akwiriye na renumeration imeze fresh, umushahara umeze fresh. Umushahara umeze fresh rero na handi hano ri hatari kuri 3D. Yego. Taza kunyiba abantu. Eh ako kantu bakumve. So wenda nanabisobanure nanabisobanuye nabandi bantu twaganiriye mu interview yagiye atandukanye. Nari ndi kuri Big Town TV niho nakoraga. Yego. Nahereye ku binyamakuru yawe TV njya kuri kubicumva kubicunja kuri kasuku mva kuri kasuku kwa Jesquizo. Nza ngaruka kuri yawe. Kuri yawe yego. Mva kuri yawe njya kuri Big Town. Mm. So murabizi hari hamwe buri mukozi wose agomba kuba afite amasezerano. Bose akagira yatunga nanye nkagira ntunga kugira ngo initwe muhagira ikibazo kiba. Cyo kibazo nzifashishe bya bindi mfite wanje. Iyi mikoro utayifite arundi muntu yibitse nago wavuga. Yego. Cyangwa ngo mvuge ngabantu babumva ibyo ndi kuvuga. Nagiranye contract na Bakti twagombaga gusinya nkuko umwabonye twabisinye. Yego. Kandi contract iri professional niyo ntunga na boss akayitunga. Sibyo se? Yego. Kuri Big Town narimaza yo ameza ne narimaza igihe kinini rw'umva. So rero bere mukozi wese agomba kuba afite contract. Yego. Copy na boss akagira indi. So Bakti yansanze wanje mu rugo turicara azana agapapuro gasanzwe turandika. Nandika ko ari amafaranga mpawe. Ko ndi n'umukozi wa Big Town aratwara. Yego. Kandi nk'uko uyu twasinyanye amasezerano yaranze ngiyewe kanaka. Hari ibyo nsabwa. Yego. Nk'umukoresha nkagomba kubimenya nkanabireba koko ibyo asabwa nkabyisomera. Fata ku mavuta ndamusaba iki? Ndamusaba umukameramani nintakora ibi nadakora ibi ngibi bizagenda gutya twifashisha amategeko y'igihugu mu gihe twebwe ubwacu byananiwe kumvikana. Yego. Niko contract igomba kubimeza. Emi ni umunyamakuru wa Big Town cyangwa se ni umunyamakuru wa 3D TV. Arasabwa inkuru izi n'izi azajya ahembwa gutya na gutya. Ibyo nabyo nkabibona. Yego. Nkabisinyira nawe akabisinyira. Mm. Icyabaye nako kantu kandi twe gusa aratwara. Yego. Hashize ameza ne nsaba ngo ndashaka contract. Ndi kwimusaba nibwo ejo bundi yarambiye ngo yarategereje kameza atandatu ashira. So nk'umuntu izi nkweto zanjye we nago ngomba kuzimbikira ngo menye ko zihanagwe cyangwa zidahanagwe ngomba kuzibikira. Nkamenya ko zaguye mu mazi. Kamenya n'uburyo ndi buzanike. Yego. Ndumva ibyo biri kumvikana n'abantu babyumve neza. Yarabuze nibwo yambwiye ngo arategereje kuma contract amezi atandatu. Cyangwa ngo amezi atandatu ashire duhindure page. Yego. So we yarabyitekerereje. Ntiyanyegere nk'umuntu koko washaka ko tugirana amasezerano. Angisha inama cyangwa nambwire ngo iki nicyo cyatumye naguha contract yawe. Bivuga ngo nange narice si umuntu koko warutegereje kuma contract y'amezi atandatu. Hemeza tandatu yaza gushira kanyirukana nari kujya kurega hehe ngo uyu muntu ko dufitanye contract bari kumbaza irihe. Kayibura nkayibura icyo ni kimwe. So rero nari cende ndatekereza aba nibwo banyegere kandi nawe narabimubwiye. Yego. Ndambira bigiye kugenda gutya ngiye kugenda hanaha hanaha. Arabyumva ibi nibi uzabikora. Kandi koko ku muntu uzakora ikintu arabanza kubereza amasezerano mugiye kugirana. Yego. Kugira ngo ajye indi step. Icyo cyasobanutse. Yego. Njyewe Bakti ndamukunda. Yego. Abafana ba Big Town ndabakunda cyangwa n'abakunzi ba Big Town yewe banagendeho bakandaho subscribe. Ubwo ibindi bizakurikira ndi umukozi ubu uyu munsi. Yego. Wa 3D TV igihe nazi bizarangirira. Yego. Ibindi ntibibareba. Ako kantu. Fata. Reka rero tujyaho irokritema. Uyu mwana w'umukobwa na Emmy. Nahoze ndeba ukuntu uyu mwana ameze neza like ibintu byose ku murongo. Urabyumva? Emmy nawe ku murongo. Urabyumva? Yahoze areba ngo ukuntu ibintu byose bimeze neza. Ubarebye mu bintu byose. Ibintu byose. Urabyumva? Icyo gitekerezo cyavuye hehe? Urabyumva? Amplis gufata amaraso y'abajene cyane. Aho jene munsi y'imyaka 28 kabe ko mbivuga. Ukavuga uti abantu ba 3D TV ibindi
ku ruhande rega nkuko fata ku mavuta ari we musesenguzo umwe rukumbu kunzwe kandi ugezweho ego na emi nawe numucukumbuzo umwe rukumbu kunzwe kandi ugezweho kubera ko emi inkura akora zitandukanye n'izabandi bro ego no umuntu ufite inyota yo kwerekana abanyarwanda ibyo batari babona ibyo badasanzwe berekwa nico kintu cyambere emi kimuhaye ikaze kuri 3D kikaba kimuhayira contract mwabonye ego hanyuma kuri umwana w'umukobwa nawe nigize itangaza makuru urumva teori yose arafite mu mutwe icyagiye gukora ni platique ikindi nk'umuntu wizitangaza makuru afite passion yitangaza makuru ikindi noneho nk'umuntu ugomba kugaragara kuri kamera nk'uko bibona ni nyaminga no umukobwa mwiza araseka amasara agatemba niko bavuga agaseseka niko nanimbicuritse so ubwo rero urumva ikindi ariko gikomeye cyane ndi umuntu ukunda gusupportinga abakobwa cyane nazanye gaga nazanye sani nazanye DJ Tatiana urumva mu byukuri ngewe nkunda woman empowerment cyangwa se guteza imbere uri hifoshi ni hifoshi urabizi ko mu Rwanda hifoshi ni twebwe ba mbere ku 100% yego so nguyu rero yitwa Mahomba Deli isigaye ni ibyanyu Mahombe ndetse na imwe muri rusange ubwo na patro ariwe CEO ndetse nafata ku mavuta tubiganiraho ntago mutewe ubwoba nabajya batera imijugujugu patro wanyu bavuga bati fata ku mavuta abira bitekerezo bye niki nago mwumva ko bizabera imbogamizi duhereye aho ngaho abamutuka batamwakira muri rusange ntabwo na buke biduteye abari mu kazi ke nako tuba turi gukora turi kuzuza inshingano zacu akwakire kubera ko man ibintu papa wawe nagira icyapfa n'umuturanyi wiwanyu ntago ari wowe muzaba mufite icyo mupfa ariko byanga byakunda bizabageraho so none se emi niba urumwana wanaka n'urugero siko urumwana wanje kandi njye hari image mbi mfite sibyo hayugwe nuca ku mudugudu ngo ati dore cyacyana cyanaka nese uguzitwara gute muri situation wowe gusa wumva uwo muntu abafite ubwenge ugiye kumera nka abana wundi ntako urugo rutoze ehe none reka nkubaze urumva uwo muntu wavuga ibyo ngibyo erega abanyarwanda hari ikintu tukwiye kwikura mu cyamunyangire kufata ni boss yego yampaye akazi ko ngomba kugakora najya ku yindi cano akavuga undi akajya aho kamusubiza wa wundi wamushubije nkamutumira azanga se kubya prodding ndi mu kazi kandi ibyo arimo ababizi yego nuwo wundi nzaba muzanya wahazi ko ari kwafata si wanje yego kandi uwo nguza ufitanye ikibazo nawe singe tuzaba tugifata tugifitanye abanyarwanda bikuramo akantu ka munyangire yego cyangwa se kamunkundire kuko uri nyine wumva ko ubishaka kunda umuntu kora ibintu nawe ufata ku mavuta we ibye nibye n'ibyabo bandi n'ibyabo yego cyane ko kuno strictire kano kanye yubakitse content za imi na hantu zihuriye n'izanje yego content za Adeli na hantu zihuriye n'izanje ariko fata hagataho bese gatoya sibyo none se urushaka ko umukozi w'umushyigo runaka kwako mugenza gwe service mbi ukumva ko nongo nawe ari gwe service mbi ibyo ngibyo nyine nawe urumva ngo ukumva ko nge nago ijambo ngo ukumva ko gakeka ko nibazaga ko nabyumva ah oya twebwe icyo tuje gukora ni impindura matwara ni challenge emari tayari gucharenginga Adeli ari tayari gucharenginga already nange challenge nyirimo ngo bwigisigaye no kuduha time isiga no kurikinga gukomentinga gusubscribinga no gusharinga kuri 3D TV ubundi none hakaze kagakorwa buri muntu afite department abarizwamo kandi tugiye gukora ibintu bitandukanye igisiga yahubwo nokwibaza ngo ibyo bintu nibihe mu dutega amaso kuri twebwe yego fata uyu mwana w'umukobwa ni mushya muri ibi bintu naye miwe ari budufashe sibyo nago bizagutwara igihe kinini goals umutezemo nube wazimubonamo Nubundi nta mwana uvuka ngahite yuzura ingobyi kandi mbere yo gusarurura biba yego ubwo ngubwo rero sinzi impungenge ufite aho ziri aka kanya turimo turabiba yizitangaza makuru urumva we agiye gukora itangaza makuru ry'umunyamwuga si bamwe babandi babyuka babaye abanyamakuru nange muri abo ngabo ariko nubwo mbavuga nange ndimo kuko sinigeze niga itangaza makuru nize comptabilité ubwo ngubwo rero uko byagenda kose Adeli numwe mu bantu mugomba gushyira ha maso soon as possible araza kubaha byinshi kandi byiza fata harabavuze ko uyu mwana bo wenda abantu bajya mubona ku mashusho imwe naza kutubwira
poteyi iwe byumva ari kimwe mu byatumye wende umuzana sibyo kugira ngo wenda akazi gase nka koroha no kuvuga wenda icyo kibazo narangije kucyumva nubwo taragisoza mu kinyarwanda kiza baravuga ngo ubwiza bw'umukobwa bumujyana ibwami ariko ubwenge bwe bumutinzayo nibwo bumugumishayo so uyu nguyu rero nawe ubwiza arabufite kubera ko ni umunyamakuru agomba kugaragara kuri kamera muri nuza zigomba kugenderwaho harimo n'ubwiza urabona ibitangazamakuru rigaragara abamo fashion fashion habamo ubwo bwiza iyo myambaro ariko noneho ubwenge bwe niyo ntwaro yonyine yitwaje so ndabona n'amasaha yagiye mu byukuri twagera mu bibazo bya nyuma wowe ubyakira gute kuri uyu munsi kwafata ku mavuta ndetse n'icyo kintu cy'ubwiza bw'abantu bwo kugira ngo cyane cyane urakoze cyane nkunganira nubwo ndi mushya kuri online tv ariko maze igihe mu itangazamakuru anagiye nkora mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ntashaka kuvugaho hano aka kanya ariko itangazamakuru ni ikintu kindimo ni ikintu nakurikiranye kuva kera ni ikintu mazemo igihe ndizera ko mfatanyije n'Imana bizagenda neza Emi wakiye gute kuba ni bwo bwa mbere nakeka ubiye kwa muri team ariko kirimo umukobwa n'umukobwa ufite ubwoya ku maguru yego wabyakiriye ute re ni sawu kabandi wapi bari kafite imico mibi ari gukora akora kandi bibuzwe ko muri press conference yatubwiye ngo yarabisoje none uri gukora none se ariko bose bakuzanira banzanye ngo nkukoreho oya Kora kuri Mike gusa. So nuko vuga ngo ni byiza ndamuhi kaze, so ibi bintu nabimutanzemo na kare nabimubwiye, ni yigira na juwa ntago bizacamo. Kwigira na juwa muri bano bantu bari hano hanze, ahubwo abantu uko umuntu azajya aza bari kazajya mutwara. Ikindi cya kabiri ni byiza ibi bintu ujemo kandi ubishyiremo imbaraga. Nujya gushyiramo ibintu byinshi bya teori ntago biba ari byiza muri bino bintu. Ebe gusaba creativity nicyo nyine nka team yacu tugiye gukora kuko n'ubusanzwe ngiyewe ntago nkunda nyine ibintu biri ahantu hamwe ngiye nyine nkunda go creating ibintu bishyashye kuburyo wenda nimba nakoze ikintu teni tuteni muri buze kukigenderaho kibe continue rero tugiye gukora ibintu bizima uyu mukobwa nawe ni tayari ndumva ari tayari nibiganiro byatangiye kujyaho nabantu bamubonye baramuzi so bwa mbere bamubonye ubwo rero icyo mbasaba no kumusupportinga no kumushyigikira nta nibindi bintu byadanje so hari inkuru eme yagiye akora kugira ngo ufate aho uzi bona ako bro kibari ikibazo cyanyu mu sibyo please kwatangiye sayine za mu gitondo ubu ngubu ni saa 11 zinjira muri neza hari inkuru eme yagiye akora njya ngwagiye muzibona zimwe zigateza zagaraza n'umuzi acyariho urabyumva zirashira nizirashira hagiye kuza n'izindi noneho zizabakonda fata Iriya stile ya Emi sibyo ndetse nawe ubwawe sibyo kwa kurumva na amayemaje atatu tuvana ibyo kwa si ukora utubwiye ko uzagikora ntabwo uzagikora hari ibyo amazajya akora nibyo mahomba azajya akora sibyo ibya Emi hari uko byagiye bifatwa kandi ngo content ziracyaza sibyo nawe ibyawe hari content negative na positive ihari ibyo bintu byose nitubihuza si peteroli n'umuriro na gaze na essence na metanolo dushize hamwe ine hagiye kwaka none se cyutumba ni iki nyine none se na efero no bizajya kumaje yawe ine n'ugutwika none se reka nkubaze ni umuriro man none se ni byiza hano mu Rwanda tumenyereye ikintu kimwe yego ugasanga nyine twese hano mu Rwanda turi gukora ibintu bimwe man kuki mutigira ku bantu bo hanze ngo mwigire ku banyamakuru cyangwa murebe showbiz ya Tanzania kuno imeze turebe hano hafi tujye muri Tanzania turebe za Nigeria kuno ibintu bimeze reka tujye kuri comedy yacu uzafate comedy yacu uyigeranye na comedy ya Uganda biratandukanye so hano twebwe iwacu nimba uyu munsi wankoresheje ikiganiro usanga ndi buzenguruke cano zose kubera iki se twebwe tutazana nyine iyo peteroli gaz byose tukabivanga ahubwo hakazamo nyine wa muriro utuma abantu bari bwishime icyo ni cyambere nimburi bubabare tubabaranire nawe nyine ku buryo twebwe tutaguma mu kintu kimwe sibyo nimba waryaga ibirayi bireke birye wiga kurya ibirayi bivanze n'ibitoki n'ibijumba n'imyumbati n'inyama n'amafi wige kubirya kuko nyine nicyo gihe
tugezemo kandi nidukomeza gutinda covid izadutindiza izatudindiza nubwonko buryame kandi dushaka kubakangura yego so nokuvuga ngo okuno twifuza gukora urabona ngi ngahano kuri 10 to 10 ubwo nyine ni wawe gusa kwa jaras ni jaras gusa kwisimbi ni sabe gusa kwa yago ni yago gusa twebwe rero imikorere yacu iratandukanye nkuko nabibabwe muri press conference twebwe dufite na gahunda yo kuba televiziyo nini iri lokali sanswe ejo nejo bonde mukatubona kuri Star Times kuri Canal kuri Free to Air ibyo ngibyo rero nta kundi tuzabigeraho tutarubaka content nyine zavamo televiziyo nini so nta yindi rero target niyo ngiyo Emi afite content ye uyu mwana w'umukobwa dele afite content ye Fatakumavuta afite content ye nanashishikariza undi muntu wari we wese ufite content yihariye ajye in box anyandikire kuko dukeneye gukora 3D TV yaguye ifite aba presenter barenze batanu amafaranga arahari kubera ko natwe turahari nitwe tuyakorera ubwo ngubwo igisigaye no guha umwanya ibyo tubazaniye sibyo no guha umwanya deri guha umwanya iminyawe mukamubona mu sura ya 3D TV ubundi bintu bikarangira neza nasoza nifuriza umwaka mushya muhire abadukurikiye kuri 10 to 10 bazagira umwaka mushya muhire ariko nanone mbibutsa ko ubwo ukeneye fata ku mavuta ukeneye ya deri ukeneye iminyawe nahandi ni kuri 3D ubatse gato fata tutarasoza gatoya sibyo tujya tubona like abanyamakuru urabyumva tujya tubona wenda cyane mu mikino sibyo cyo gutumira kukitangaza mu kuri cyanjye urabyumva ukaze sibyo bazakora ikiganiro wenda kimeze ukuntu urabyumva and then nako gasoma media house yawe uko bimeze uyu munsi fata ku mavuta na nishutize nabana be urabyumva uko bihagaze mwaje ahandi hantu umuntu abakeneye sibyo kugira ngo mutange umusada wa cyangwa ubufasha bwanyu ariko bitakuye uko n'undi kuri 3D TV naho muhakora cyangwa bimeze gute ngo se suri kwigiza nkana aka kanya subu turi kuri 3D TV oya areka dutaye bro tutaratanga areka dutaye tutaratanga to wa mugani turi kwitende kuri mwe basi cyo twabonye nyine reflecta aza simba mane no dushaka mu mikino tuzaza no ushaka ko tugukura meza zakina futu